Uyu munsi reka nkwereke impamvu ukwiye gukoresha vitamin C. Aya mazi ni uruhu rwawe. Uyu muti nawo ni free radicals, urugero nk'imirasire y'izuba yinjiye mu ruhu rwawe, amavumbi, imirasire ya telefone, ibintu nk'ibyo mbese birabyonyi bijya kwangiza uruhu rwawe. Noneho akamaro vitamin C ifitiye uruhu rwawe ni akangaka. Vitamin C iragenda ikaneutraliza za free radicals ntizigire ikintu zakwangiza mu ruhu rwawe. Niba ushaka gutinza ko uruhu rwawe rwasaza vuba, vitamin C ni ngombwa. Urebe kugera ku musozo uraza kubona ikintu ushaka kukubwira. Twongera indi doze ya vitamin C, niyo mpamvu ari ngombwa gukoresha vitamin C buri munsi kandi ku manywa, kuko ku manywa nibwo ayo ma free radicals ibyo byonnyi nibwo biba bihari. Niba ufite uruhu rukuze nk'urwanjye ni ngombwa cyane gushaka vitamin C igukorera. Ndabizi ko vitamin C zose atari ko zizagukorera, ariko komeza ushakishe, n'ibinanga ushake antioxidant yandi ukoresha. Naho kuguma uruhu rwawe na antioxidant nimukoresha kandi ukuze ni ikibazo. Koresha ya kweli vitamin C glow serum ucukubiri n'ama free radicals, unafasha uruhu rwawe gukora collagen ihagije bitume rudasaza vuba.